Yes, reka nizere ko meze neza cyane mwese mukurikiye TV8, nizere ko muri amahoro cyane. Ni Karonga Francis Basque, ni updates za sport cyangwa se amakuru y'imikino abagezweho ngenda ngugezaho neza cyane. Nizere ko hari rero turi kumwe ngufite inkuru zo mu Rwanda z'imyaka kano zimeze neza cyane. Ariko mbere y'ibyo byose urabizi ko Special Lyon Sport, reka duhere muri Lyon Sport turebe kwanza niki kirimo kugenda cyavugwa, nkuko twagiye dutembera ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye tureba amakuru arimo kugenda ayivugwamo cyane, nubwo amwe atari mwiza amwe atari meza andi ari meza, ariko hari amakuru twagiye tunyuramo turareba turavuga tutereka tuze tuyababwira. Reka duhere muri Lyon Sport. Lyon Sport kugeza kuri ubu ngubu bamwitana Ishimwe Blaise hamwe n'umusore bita Nigena Clement, n'umwe mu basore bamaze gusubira mu myitozo nyuma yuko bavuye mu ikipe y'igihugu mu mikino ibiri ya gishuti. Ikipe y'igihugu Amavubi yakinaga n'ikipe y'igihugu ya Centrafrica bamaze kuva muri camp tayari bamaze kugera muri Lyon Sport rwose barimo gukora imyitozo bitegura umukino wa shampiyona cyangwa se n'isubukurwa rya shampiyona, aho bazaza bakina n'ikipe ikomeye cyane ya Police. Ubwo n'ugutegereza tukareba se ikipe ya Lyon Sport noneho izakora iki kuri iyi match. Aba basore bagera kuri babiri rero bari barahamagawe muri ekipe nationale cyangwa se mu ikipe y'igihugu, bamaze kugera mu ekipe ya Lyon Sport. Ya Lyon Sport rwose ubu ngubu tayari bameze neza. Ese ekipe Lyon Sport na Police, umufana wa Lyon Sport wese ashobora gutanga prediction, bizagenda bite? Ese muzatsinda cyangwa se Police izabasha kwitwara neza ibatsinde cyangwa se itsinde ikipe ya Lyon Sport, cyane cyane ko ikipe ya Lyon Sport rwose niyo mu ikipe zishaka nazo guhatanira iki gikombe cya shampiyona cyangwa se kuzagitwara, ni imwe mu ikipe ziri favori zihabwa amahirwe bigendeye ku bakinnyi bayo cyangwa se abakinnyi ifite muri iyi minsi, cyane cyane ko n'uyu musore Nishimwe Blaise ari umwe mu basore bigaragaje cyane mu ikipe y'igihugu Amavubi, bagaragaza ko hari urwego barimo bashobora kuba ari abakinnyi bakazoza yaba ari mu ikipe y'igihugu ndetse no muri Lyon Sport, kuko n'umusore ukiri mutoya kandi ukina hari hagati mu kibuga ukabona ko arimo kugenda atanga umusaruro, ari nako na Nigena Clement ku rundi ruhande nawe ari umwe mu basore b'abahanga cyane bashobora kugira byinshi bagufasha. Abasore rero inkuru nari ngufite nuko bamaze kugera rwose muri Lyon Sport tayari batangiye n'imyitozo. Uyu ni umunsi wa kabiri n'ubundi ikipe ya Lyon Sport ikora imyitozo rwose, no muri gitondo yaramutse ikora imyitozo abakinnyi bose bameze neza rwose. Andi makuru wenda atari meza tugitoza tukugira ngo tumenye ibyo ko biri buze kugenda, uwo bita Gibukasa mu ikipe ya Lyon Sport ntabwo bimeze neza, hari abatamwemera nawe aravuga ko nyine hari amafaranga ye bataramuhereza, urumva hari amafaranga atarabona. Lyon Sport birasa nk'aho ikibazo cyo guhemba cyongeye kugaragara nyuma yuko rwose bagarutse na Skol igatanga amafaranga, ariko biragaragara ko iki kibazo cyo kudahemba kirimo kugaragara mu ikipe ya Lyon Sport. Ibi ngibi dushobora kwibaza tuti birarangira gute, ko amafaranga bayabonye ko byagenze gute, ese amafaranga niba barayabonye ntibari bakwiye guhera ku bakinnyi bakabahemba cyangwa se bakabaha imishahara yabo, cyane cyane ko nyuma yuko shampiyona igarutse Lyon Sport ya abakinnyi bayo babahaga 30% mu gihe cya COVID cyangwa se mu gihe COVID yari igikaza cyangwa se hatari hari imikino, ariko bamaze kubagarura ku 100% nyine kongera guhembwa imishahara yabo, ariko kugeza kuri umugu rwose birasa nkaho kikiri ikibazo gikomeye cyane. Hari abakinnyi batarabona amarikiritoma yabo ariko n'imishahara iracyari ikibazo, biravuga ko bita Gibukasa baramutse rwose batamwishyuye amafaranga ye ashobora kuba yava no muri iyi ekipe cyangwa se akigendera. Bagomba ubwo Lyon Sport igomba kurebera hamwe kureba uburyo yahembuye umutoza cyangwa se yahereza n'abakinnyi bayo bamwe na bamwe rekrutoma cyangwa se n'amafaranga, hakaba ari ikibazo cya Eritier Ruvumbu nacyo kitararangira ubwacyo. Ubwo bakwiye kwiga kurebaho kugira ngo uyu musore abashe kuba yasinyira ikipe, cyane cyane ko n'umwe mu basore barimo kugenda babafasha. Reka tuve muri Lyon Sport, hari indi nkuru y'umwaka kano ya hatari bamwita Byiringiro Lague, kugeza kuri ubu ngubu amakuru nk'uko nyakesha rwose ibitangazamakuru bitandukanye nagiye ndeba amakuru menshi n'inkuru irimo gucicikana ahantu henshi kuri za Instagram cyangwa se kuri n'izindi mbuga zose zinyuraho amakuru y'imikino, kugeza kuri ubu ngubu Byiringiro Lague wagiye mu Busuwisi rwose kuri navuga ngo kuri ubutumire bw'ikipe ya FC Zurich yari mu gihugu cy'Ubusuwisi. Uyu musore ntabwo ariyo kipe rwose kugeza kuri umugwa makuru nje mwuzaniye, ntabwo ariyo kipe agiye kuzakinira cyangwa se agiye kuzerekezamo. Abantu benshi bari bavuze bati yagiye gukora test muri iyi kipe
kugira ngo niba mushima n'ubundi azayisinyire imyaka igera kuri itatu n'ubundi aze kuba ayikinira ikipe ya FC Zurich mu cyiciro cya mbere hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi. Ariko byaje kurangira uyu musore atariho yerekeje kugeza kuri ubu ngubu. Uyu musore ikipe yamaze kwerekezamo, iyo kipe nayo hano mu gihugu cy'Ubusuwisi yari yarakikina icyiciro cya kabiri, bayita Neuchâtel Exmas FC. Niko iyo kipe yitwa Neuchâtel Exmas FC, niko iyo kipe hari mu gihugu cy'Ubusuwisi mu cyiciro cya kabiri niko yitwa rwose. Uyu nguyu rero yasinyemo amasezerano yagera ku myaka itatu, yasinyanye amasezerano n'iyi kipe yahariye mu gihugu cy'Ubusuwisi mu cyiciro cya kabiri, yasinyira imyaka igera kuri itatu. Uyu ni Byiringiro Lague wakiniraga hano mu Rwanda ikipe ya APR FC, rwose umwe mu basore b'abahanga cyane. Iyi kipe rero yigeze gutwara n'igikombe cya shampiyona mu myaka yashize rwose, ariko ubu ngubu kugeza kuri ubu irabarizwa mu cyiciro cya kangahe cya kabiri hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi. Uyu Lague rero biteganyijwe ko ashobora kuzasubira mu gihugu cy'Ubusuwisi ku itariki ya 23 ubwo Kamena, ubwo ni muri z'uko kwezi kwa gatandatu, rwose akagenda gutangira akazi n'ubundi muri iyi ekipe nshyashya ya hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi bayita Neuchâtel Exmas FC, hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi. FC gutyo ntabwo ari FC, ni FC ekipe niko yitwa hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi. Nayo makuru nari ngufitiye hano mu Rwanda, ubwo urumva ko ni inkuru ziri breaking chances ziba zigezweho mu ma ekipe yanyu cyangwa se n'abakinnyi bagiye batandukanye. Mu mushaka kumenya, mwari mukeneye kumenya bya Byiringiro Lague, mwari mukeneye kumenya Rayon Sports, hano Rayon Sports ni ikipe tuzajya twibandaho cyane tubabwira amakuru yayo agenda avugwa. Turasabwa icyo musabwa mwene ni ukujya mukurikira iyi channel ya TV8, ubwo muzajya muba muri kumwe na Basque Karuhanga Francis waba kugezaho imikino itandukanye. Mwene mwe tuzajya tuganiriza n'abantu benshi ba nyirabyo kugira ngo batubwire uko babitekereza. Ni kuri iyi channel yacu ya TV8. Reka dukomeze amakuru yacu, ariko twimure page kuri uyu Mufaransa, ni Ngolo Kante rwose. Uyu nguyu Ngolo Kante rwose muri press conference igihe yaje gukora cyangwa se mu kiganiro n'abanyamakuru rwose yaje kuvuga, yatangaje ijambo rikomeye cyane aho mu magambo y'icyongereza rwose yatangaje ati iyi aka kantu ngiye gusomera nibyo yaje kuba atangaza mu buryo bw'incamake rwose, ubwo ndi bukunyuriremo ndebe byinshi. Yatangaje ati I'm just a normal guy, ati ndi umuntu cyanse ndi mu tipe usanzwe ndi umuntu usanzwe, ntago ndi igitangaza cyangwa se nkuko bamwe bajya bagerageza kubifata. Ubwo ndimo ndagenda nongeraho n'ingingo nyine nsanga nk'ubisobanura ati there is no need to say I am kindest or nicest. Ati ntago biba bikenewe yuko abantu bavuga cyangwa se kubivuga ko ndi umuntu mwiza cyane, umuntu uca bugufi cyane rwose, umuntu mwiza. Ati rwose I'm just player like the others, ati ndi umukinnyi nk'abandi bose. Ati abantu bashobora kuba batekereza ko ndi umuntu mwiza cyangwa se nciye bugufi cyangwa se n'ibindi, ati barabikabiriza ati rwose ndi umuntu usanzwe. Ati I think that sometimes it's overblown, it does not need to be. Ati rwose hari ati rimwe na rimwe ati hari ukuntu nyine mbonwamo, rimwe na rimwe abantu bamfata cyangwa se mbonwamo, ati bitaba bikenewe cyane ko abantu babibona gutyo cyangwa se bashaka ko ari ukomera cyangwa se ari uko byaba bimeze cyane. Ati there is other people like that in football. Ati rwose hari abandi bantu rwose cyangwa se hari abandi bantu muri football bameze nkanjye cyangwa se bameze nk'uko mamungeranya cyangwa se mamushaka komba rwose. Ati rero ni ibintu bisanzwe rwose, ni ibintu byo gukabiriza ati Ngolo Kante ni umuntu udasanzwe ni iki. Ati rwose ni ibintu bisanzwe, nagira ngo nisabire rwose nihakage, ntago babikeneye yuko abantu bantakagiza cyangwa se bashaka kuvuga ko ndi umuntu wahatari mwiza cyane. Andi makuru ngufitiye ku mugabane burayi ushobora kuba wamenya mu mikino igiye itandukanye cyangwa n'abakinnyi byigenda bivugwa hariya ku mugabane burayi kuragenda zamuka. Ikindi ushobora kumenya ni uko bita Karim Benzema amaze kugira ikibazo cy'imvune, kugeza kuri ubu ngubu ni ibintu bitoroshye cyane mu mikino bishobora kuba imikino imwe n'imwe ya Euro atazayikina. Euro rwose nkubwira ko ibura iminsi igera kuri ibiri kugira ngo itangire, kuko iteganyijwe gutangira ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatandatu n'ubundi uyu mwaka 2021 ni Euro 2020.
Uyu musore rero Karim Benzema yamaze kugira ikibazo cy'imvune rwose, ati ni ibintu bibi cyane, ni titre mbona kuri Sky Sport, ati it would not be too bad if I try to nagariyo nari nibeshye koti cyangwa se nari nibeshye ijambo hano, ariko ibihari kuri Karim Benzema iyo ni yindi nkuru bwende yarigiyemo ya Phil Foden. Ariko Karim Benzema nayo cyo ushobora kumenya nuko uyu musore yamaze kugira ikibazo cy'imvune atazakina imikino imwe n'imwe rwose. Yaje kuba rero yisabira gusimburwa rwose mu kino bakinaga, agira ikibazo cy'imvune rwose, imvune rwose itimutereka hanze hariya, ati birasa nkaho bitari byiza, ntago bara konfirma neza niba uyu musore azabagaruka vuba cyangwa se azatinda, ariko igihari nuko uyu mugabo yamaze kuvunika Karim Benzema. Iyindi nkuru ahubwo yatitirana gusomeraga mu kanya, ati it wouldn't be too bad if I try to bring a bit of Gaza on the pitch. Ana magambo yubita Phil Foden. Uyu mugabo rero ahandi bakaza bakubwira bati ati Phil Foden bana mutaga ingara kuri Sky Sport, bavuga bati ati couldn't escape the press conference without a question about his new haircut. Na press conference arimo gusimbuka cyangwa se nta kiganiro n'itangazamakuru arimo gusimbuka atabajijwe ku kibazo kibijyanye n'uburyo yigosheshe cyangwa se na style y'umusatsi we. Uyu ni Phil Foden. Ni ibintu arimo kubazwa buri mwanya abazwa na buri wese. Ati rero ati ntago bizaba rwose ari bibi, ningerageza kugira gute kugarura nibura kubibutsa kongera kubibutsa Gaza ni gawe. Uyu nguyu ni umwe mu bagabo nabo bakina ikipe y'igihugu y'Ubwongereza babahanga cyane, umwe mu bakinnyi bari abahanga cyane mu ikipe y'igihugu y'Ubwongereza banakiniye. Ati rwose yagiye akubitaho kwa Fisaniye, uyu nguyu nawe yigeze gukina Gaza niga afite iriya kwafe nk'iyo Phil Foden afite rwose. Yavuze ati rwose Loro modo wanjye rwose nta kuntu nakubitaga kwa feke rwose ngo mubibutse muri cyagi. So reka nizere ko meze neza cyane rero, ubwo ibihe byiza cyane.